Turi ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kanombe aho kipe ya APRFC imaze kugera mu kanya gatoya ikubutse mu gihugu cya Misiri aho yari yagiye gukina umukino wo kwishyura w'ijonjora rya kabiri rya CAF Champions League ariko byarangiye itsinzwe n'ikipe ya Pyramide yo muri icyo gihugu ibitego 4-2 mu mikino yombi ikipe y'ingabo yongera kunanirwa kugera ku ntego zayo zo kugera mu matsinda y'imikino nyafurika cyangwa se ya CAF Champions League by'umwihariko mu by'ukuri urebye uko bagiye baza barabakinnyi ndetse n'abayobozi n'abadelegasiyo yose mu by'ukuri wabonaga batishiminye cyane mu maso cyane ko nyine birumvikana nabwo bigeze bagera ku ntego zari zabajyanye zo kugera mu matsinda ikiriho cyo nuko umuyobozi wa APRFC chairman Karasira Richard we ntabwo yabashije rwose yavuze ko ibyo kuvugana n'itangazamakuru ahubwo birangira aduhaye umuvugizi w'ikipe Kabanda Tony we rero mu byo yatangajemo yavuze ko mu by'ukuri n'ubw'intego yabo batabashe kuyigeraho ariko ku rundi ruhande bishimira urwego bagaragaje cyane ko umwaka ushize byari bitego 6 kuri kimwe nibyo ikipe yari yabatsinze ubu ngubu byabaye 3 yewe babasha no kubona ibitego mwiza mu ryayo bavuga ko hari progress cyangwa se hari ukuntu urwego ruri kugenda ruzamuka kandi bagera begero yasabye abafana b'ikipe kwihangana kuko ni imyaka 2 basubiye kuri politiki yo gukinisha abakinnyi batarabene igihugu cyangwa se batarabanyarwanda ubwo rero azabamo akantu ko kwihangana kugira ngo izo nzozi cyangwa se iyo ntego yo kugera mu matsinda izabashe kugirwaho no kubakinnyi nabo birumvikana nabo n'ibyo ngibyo bakomozagaho Sirtunga Tuyisenga Arsen twabashije kuganira nabo bavuga yuko ntacyo batakoze mu by'ukuri batanze imbaraga zabo ariko nyine Pyramide ngo iba umunyamahirwe kubarusha cyane ko nabo bahushije ibitego byinshi ariko na Pyramide nabyo bikagenda bityo kurikira rero ibiganiro twagiye tugirana urebe uko ikipe ya APRFC yasesegaye ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kanombe urugendo rw'urugendo rwo twagenze neza tugarutse amahoro njyango namwe murabibonye muri macyo urugendo rwagenze neza umuntu agiye akagaruka amahoro ruba rwaragenze neza Pyramide yabaye umunyamahirwe kuturusha twamahirwe twabonye ntitwabyaje umusaruro uhereye hano I Kigali aye no hantu hambere byapfiriye iyo biza gukundira hano Kigali byari kuba byoroshye cyane mu gihe twari kwa turi mu Misiri amahirwe rero twabonye ya mbere yo kubanza hano Kigali ntituyabyaza umusaruro ayo niyo umuntu yavuga ko twabuze amahirwe ikindi cy'akabiri mwabonye ko twakinye umukino mwiza tubura amahirwe twabonye nitwabyaza umusaruro imbere y'izamo muri ku buryo bwa Simamadu yabonye cyo bwa ruboneka abonye twagiye tubona chances zitandukanye ariko umunyamahirwe yaruriye yabugize amahirwe mahirwe yabonye we ku giti cye ayabyaza umusaruro ubu rero that is a closed chapter we forget that ubu amaso tuyarangamije muri shampiyona yego navuga yuko nibyo nakubwiraga nti mu mupira buri yutabyaje amahirwe amabitubyaje umusaruro amahirwe wabonye birangira birangiye nubundi uyabyaje wo gutsinze nta kindi kintu kuko umukino twashinye mwese mwarabonye wambwaga ko wakurikiye twashinye umukino mwiza ntabwo twagiye kudefanda twashinye umukino wataka mwana nabibonye ko twabaje igitego so bivuga ko twashinye umukino mwiza ariko n'amahirwe make twigiriye nta kintu de special baturushije birumvikana ubu ni inshuro ebyiri duhuye na Pyramide ni ubugira kabiri tutagera ku ntego zacu ikintu cya mbere uba ugomba kwigiramo ni iki nabuze kugira ngo ngere ku ntego zanjye so kugira ngo ubutaha bari cyuheraho niba uhereye hano iwawe banza ukoresha amahirwe yiwawe hano mu rugo uyabyaza umusaruro noneho ujye iwabandi ufite impamba ifatika so ubwo byanze bikunze abatoza baragenda bakosore aho byapfiriye nayo mahirwe make twagize ariko yo kubyaza amahirwe umusaruro amahirwe twagiye tubona so twese hamwe no gufatanyiriza hamwe ubuyobozi bwa ekipe n'ubuyobozi bwiza murabuze abatoza n'abatoza beza abakinnyi n'abakinnyi beza barabiyeretse guhera kuri match ya za Sekafa azamo Champions League ekipe ya PL nibyo navuga ngo yarakwiyeretse guhera muri Sekafa baje bataranahuza mu gihe gito bari bamaze iki cyumweru kimwe bisanga bagiye Tanzania bagomba gukina imikino ya Sekafa nyuma y'imikino ya Sekafa bagarutse nkaho champion yakagiye gutangira Champions League babaratomboye twisanga tugomba gukina na Azamu mu gihe gitoya nanone bidagize hazamo ekipe nationale bivuze iki abakinnyi kubona umwanya wo kumenyana no guhuza biracyagoranye
noneho bagarutse bavuye muri nationale pyramide bijemo nuwo nubu ngubu nabwo bagiye kujya bakina umukino wa championnat bisanga muri ma equipe nationale ari ba abacu barahamagarwa kandi koko ni byiza ugomba guhamagarwa abanyarwanda aba banyamahanga basima madu imeri twarazibonye barahamagawe bapavera inzira barahamagawe so bivuze iki twebwe ku giti cyacu turashima urwego rwabo nta kibazo rwose kuko ntabwo turabona ingingo n'iyi nimwe ituma tubagaye apere nibwo ikigaruka mu mushinga cyangwa se kuri politique yo kongera gukinisha abakinnyi batarabene igihugu nta mwana uvuka ngo yuzure ingobyi agira etapa acamo kugira ngo yuzure iyo ngobyi uyu ni mwaka wa kabiri si wa kabiri reka twihangane nk'abakunzi ba peri nk'abayihoza ku mutima reka twihangane turebe ko ejo nejo bundi byakunda ibyo byose ntabwo tugiye gutera ibuye ngo tuvuye ngo n'uyu twatunga urutoki ariko n'umushinga umaze imyaka ibiri ni mwaka wa kabiri ese why not butabitakunda niyo piramide muri Misiri uhageze mugenzi wacu hari akayiranga Ephrem yababwira ntayo bazi baranavuga bati iyo ni ejo bundi nibwo ikivuka atari ko kubera amafaranga kubera ikipe irimo iragenda igera mu matsinda n'iki kandi yamaze imyaka myinshi nayo itagira amasoko reka twihangane turebe nabi byo kuvuga gutombora umwarabu n'amagura biri kurabira ubuse ntibabiyeretse ku mahoro isura ya Peri ni yayine it's black and white nta change ni black and white ntabwo bazigera babona andi mabara ni black and white icya kabiri intego buriya reka nkubwire ni turi amakipe 16 muri championnat buri kipe yose zishaka igikombe ariko birangira kibonwe no muntu umwe so twebwe intego ni igikombe cya championnat n'icyamahoro n'igitangira ye nayo ni intego